Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda, reka twizere ko mumeze neza cyane muri rusange nk'ibisanzwe. Twe tuba tuje ngo turebere hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa muri iyi si y'imikino. Byinshi biba bigenda bivugwa mu maikipe yanyu mukunda muri benshi n'ahandi rero wabisanga hatari kuri Sport Galaxy Rwanda, yaba amaikipe yo mu Rwanda ku mugabane wa Afrika ndetse no ku mugabane w'i Burayi. Kigezweho ubu ngubu ni transfer ziri kugenda zivuga za ubuhuha kwa kama shampiyona yamaze kuba ashyirwaho akadomo. So ibyo byinshi rero bizagenda bivugwa mu ikipe yanyu na handu zaje ubisanga hatari kuri Sport Galaxy Rwanda. Muri kano kanya no reka mbabwire ibyo tugiye kuba tugarukaho muri kano kanya. Tugiye kugaruka hano mu Rwanda mu ikipe ya APR Football Club APR. Izi nare rwose zingazi cyane nyamukandagira mu kibuga n'andi mazina menshi agiye atandukanye abakunzi bayo mukunze kuyitazira. Muri kano kanya rero tugiye kugaruka ku muzamu bamwita Ishimwe Pierre aka Mario ndetse na diru y'umutoza, dosiye y'umutoza bigeze bivugwa ko yamaze kuboneka APR Football Club yahisemo mu batoza batatu: Julien Chevalier, Adela Murushi ndetse na Aritz Lopez Garay umunya Espagne. Hamaze kuvamo umutoza umwe ikipe izahereza imirimo mishya, akaba ariwe utoza ikipe ya APR Football Club asimbuye uyitwa Thierry Froger. Thierry Froger aracyari Kigali ariko amasezerano ye azarangira muri kwezi kwa karindwi, bivuze ko agifatwa nk'umukozi wa APR ariko nyine ibyo nibibabuza guhitamo umutoza mushya uzamusimbura. So mbere yuko dutangira tuganire kuri aba bombi, yaba Ishimwe Primari ya makore ko akomeje kugenda avugwamo ya transfer muri APR ndetse n'iby'umutoza Aris Lopez Garay wamaze kuba ahigika abandi akaza kugasongera uko abashaka ko ikipe ya APR Football Club ishaka kugira umutoza, ndakomeza kubasaba gukanda subscribe ugakora no kunzogera kugira ngo utazajya ucikwa n'amakuru tugenda tukugezaho umunota ku wundi. Iyo wakanze subscribe ugakora no kunzogera uba uwa mbere mu kugerwaho na notification ya video nshya dushizeho. Ikindi kandi ukoze like na share nabyo ni iby'agaciro kugira ngo usangize abandi amakuru tugenda tubagezaho muri rusange. Sport Galaxy Rwanda twibira mu mikino, dukunda imikino, duhumeka imikino. Sport is our university. Mahikaze muri rusange. So kama kawaida leka duhere rero muri transfer zikomeje kuvugwa muri ikipe ya APR Football Club bidasubirwaho. Nibintu ewa ni ngo bazirakubise mugani w'abavandimwe. Ikipe ya APR Football Club biravugwa ko uwitwa Ishimwe Pierre Mario yamaze gusinyira ikipe ya Rayon Sports. So Pierre Mario rero umusore rwose bucece bwihishwa bizanyweho n'amayikipe yombi yaba APR ndetse na Rayon. Nguyu musore Pierre Mario yaba yasinyiye ikipe ya Rayon Sports. Ntibintu memeze gute rero? So nyumvidiru nahise numva ko ibintu bishoboka kwera ko mani cyambere tumenye ko amayikipe aba ari Giants muri shampiyona cyangwa se amayikipe makuru kuruta ni muri shampiyona hajya habaho gufashanya gahana abakinnyi akagirana inama y'uburyo yose yakiyubaka kugira ngo muri shampiyona azajya ahora hangana imwe n'ihore iri ku gasongero, imwe n'ihore iri ku rwego ruhambaye kurusha indi. Icyo gihe competition hagati yazo yagabanyuka. Kuri uyu musore rero Pierre Mario biravugwa ko habaye azabaho swap deal uwitwa njyango mwarabimenye ko na Hategekimana Boneri nawe amakuru menshi amwerekeza mu ikipe ya APR. Bombi ni abazamu ba kabiri. Rayon Sports ikavuga ati muduhereze Pierre Mario natwe tubahereze Hategekimana Boneri. APR ibyo yaravuze ati nta kibazo, cyane ko ku muzamu wacu dufite Pavel Nzira tuzamushakiraho undi kuko na mu usigaye ubwo yaba ari mutabaruka Alexandre, ariko baravuga ko bazamutiza mu ikipe ya Marine.
ubwiswa pudiru rero ya Mario Ishimwe Pierre ava muri PR ajya muri Rayon Sport ni ibintu njyamakuru mfite nuko ibi byamaze kurangira Pierre azaba umuzamo wa Rayon Sport ubwo hategeka Imana Boneri nawe azaba ari mu nzira yerekeza ishorongi gushira makono gushira umukono ku musezerano Imin kugira ngo byose bikomeze kugenda neza so nkuko nabibabwiraga rero cyo kumva hagati ibi nibihuha nibyashoboka ariko ikintu nzi neza mu mupira muri football kibaho bora na za Real ndetse na za Barcelona zijya zigirana inama zikaba ati idiri imeze nini wayikora nimba tuguzi umukinyi nawe shaka uburyo wagura uyu nuyu kugira ngo umwaka utatu zaba duhagaze gutya bityo imikino tuzawuriramo izaba ari imikino idasanzwe azaba yo guhangana azabaho gukubana bikomeye cyane kugira ngo imwe idasiga indi so nuko rero bimeze Ishimwe Pierre Mario ni umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport bazabidutangariza vuba bidatinze murabizi ko Rayon Sport itagitinzamo so mubyishi murabyishimiye mubyakiriye gute cyangwa murumva haba ninde iswap deal Pierre Mario agiye muri Rayon atagika Imana Bonera kaza muri APR niye ekipe yaba ihenze indi niye yaba yungutse muzamu mwiza Rayon Sport iravuga ko aramutsaje umusore Pierre naza ariwe bashaka kugira umuzamu wa mbere batazirirwa bajya ku isoko ryo kurambagiza umuzamu mushya kuko yavuga ko kera kabaye noneho na Khadime Ndiaye ashobora gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport ahubwo Simon Tamara akaguma ariwe muzamu wa kabiri Ishimwe Pierre akaba ariwe muzamu wa mbere muri Rayon Sport so ngayo ngo kore nuko ibintu bimeze ubwo hari nabandi bakinyi benshi bari kugenda babonerwa ama ekipe ariko ama APR kabitarabiha umugisha nabyo rero turacyabikurikirana tuzabibazanira vuba bidatinze reka twigire ku mutoza rero kuri dosiye y'umutoza raporo y'umutoza bimeze gute bigeze hehe murabizi ko kugeza ubu ngubu APR irimo yari ifite abatoza bagera kuri batatu irimo irashakishamo umutoza wa mbere kugeza n'isaha harimo Julien Chevalier akaza Adera Murush ndetse na Aris Lopez Garay muri kano kanya n'amakuru namenye nuko uwitwa Aris Lopez Garay arashira umukono ku masezerano akitwa umutoza wa APR Football Club bidasubirwaho uyu mutoza rero APR Football Club ravuga ko ari we wujuje karite z'umutoza APR yifuza iya mbere nuko ari umutoza ugiye kureba uburyo yakuze yakuriye muri Espagne umupira wa Espagne twese turawuzi mwabantu mwe yarawukinnya arawutoza muri deuxième division muri Espagne urumva ko ari ibintu bitoroshye kandi yagiye anakina za Copa del Rey nagiye mbivuga byinshi uyu mutoza twagiye tumugarukaho muri video nyinshi zigiye zitandukanye ngira ngo namukoze igice cya mbere n'icya kabiri ndetse n'icya gatatu ubu baye inshuro ya kane mugarukaho so Alex Lopez Garay umutoza abayobozi b'ikipe ba APR bakavuga ati n'umutoza we waye meje arawukina arawuzi atoza mu ekipe atandukanye muri deuxième division ya yo muri Spanish La Liga Santander ikindi bongeraho barareba ataragira muri ni wadibu uko yaje akayisanga imeze muri Mauritania nubwo ari ikipe isa nk'ikomeye cyane ariyo ikomeye muri championnat ya Mauritania ariko akigeramo yayisanze ku mwanya wa kane gutwara igikombe byaranze ikitwa Champions League batazi iyo biva niyo bigana araza Aritz Lopez Garay ahita abahereza championnat ya mbere ya 2022 2023 araza n'ubu ngubu ageretseho championnat yindi babaye champions 2023 2024 ikindi kandi yanabafashije noneho kugera mu matsinda ya UEFA ya CAF Champions League I mean
CAF Champions League bayigeramo bwa mbere mu mateka yabo. Rabati se uyu mutoza wafashije ikipe kugera mu matsinda ya CAF Champions League, natwe icyo twifuza ko ari amatsinda kandi kaba yaraje ahasanga abakinnyi, nubwo nawe yagize formasi yakoresha kuyanga izo nsinzi zikurikirana zikomeze kubaho. Twebwe ko natwe twiteguye kugura abakinnyi beza, azaza asanga beza, nawe agakoresha ubwenge bwe, tekinike ze bigakunda, kuki tutamuzana. Ikindi kandi bongeyeho indi ngingo ya murenge yinuka akiri muto ya ku myaka ya 43 ishira 44 igiye kuzuza vuba aha, bakavuga batuye ni umutoza twagumana igihe kirekire muri projet EPR dushaka gutangiza vuba tugashyira mu bikorwa. So nuko bimeze rero, Aruiz Lopez Garay niwe mutoza wa APR umwaka utaha. Barabitangaza vuba, narabwiye tuko muri kono kwezi kwa gatandatu, narabivuze ko aribwo APR iratangira gushyira imiriro hanze. Uyu mutoza naza arabafashe iki? Uyu mutoza araza abafashe, arabanza we ubwe amenyere ubuyobozi bw'ikipe APR, mwereke aho bakora imyitozo za Shorongi n'abandi bakinnyi bagifite amasezerano muri APR, ahumeke nyine amenyere klima atmosphere yaho yo muri APR yose ayimenye, natangira gufatisha kuzanamo ka experience gato, atangire noneho kubafasha mu kuzana abo bakinnyi bagiye batarukanye nawe abone ubwe ku giti cye bashobokana, cyane ko ari n'umutoza ufite sanse yo kumenya umukinnyi, kareba ibigwi bya kareba ibiki bigiye bitandukanye byerekeranye n'uwo mukinnyi bimuvuga makuru yose, akavuga ati uyu mukinnyi yamfasha cyangwa se ni yamfasha. Ubwo rero ni na byiza ko umutoza burya akoresha squad we yanagizemo uruhare mu gutoranya, mu kugura, mu kwati uyu mumunzanire, you know naka mumunzanire, runaka mumunzanire. Nibyo biba ari byiza kumutoza kugira ngo bimufashe gutanga umusaruro. Nuko ibintu bimeze rero, natangazwa azabafasha mu kuzana bamwe mu bakinnyi, bitavuze ko ari nawo APR yamaze gutangaza, ariko n'umutoza nawe agomba kubiha umugisha. Kabatu uyu ntabwo yamfasha, ahubwo munzanire uyu nguyu. Nuko bimeze muri rusange mu ikipe ya APR Football Club, amakuru agezweho. Iyi ni Sport Galaxy Rwanda, turabakunda cyane, kanda subscribe, ukore like, comment ndetse na share. Please mwire kure mutubwire muri comment mwifuza ko twajya tubakorera ibihe biganiro, tubaha yahe makuru za transferi n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Hari abaduhaye ibitekerezo byo kujya tubagezaho na transfer zo ku mugabane w'i Burayi vuba, aha turajya tubazanira izo transfer zivugwa mu ikipe yanyu, ndetse n'ibindi byegeranyo bigiye bitandukanye ku bakinnyi bagiye bakura ibitangaza muri ino mwaka w'imikino dusoje, abatoza bakoze ibigwi muri ino mwaka w'imikino dusoje. Byose nandi uzajya ubisanga hatari kuri Sport Galaxy Rwanda. We icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ubundi ibintu bigakomeza kugenda neza cyane cyane muri rusange. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.